Ntibyatinze, bukeye bwaho hano bari aho ngaho bari bicaye hano, bagiye kubona abantu umukobwa utambutse. Barakwereka disi utambutse ninde? Barakwereka aho umugore ahindukiye ahita abona na chéri we, abona na chéri we utambutse. Yawe urebe neza witonze. Mu kubona chéri we, hari akandi gakobwa kari kari aho ngaho kari kwifotora, abona neza chéri we yuko ashobora kuba agiye kugwa, ahita abwira n'abahungu disi byari byakunze uriya mukobwa biteze ko ari chéri wiwe. Barakwereka disi nta kindi yakoze, yahise abubika imitwe, bati: "Mwubike imitwe yanyu, mureke kurangamira chéri wanjye, mutabona arimo no guseba." Yaba barakwereka disi hano hari umukobwa arimo arifotoza nyine, arimo arimaringa imbere yabo, arimo arabyina ngo ariko yabona umukunzi. Ariko urakwereka disi n'umuhungu we, chéri wiwe turamuzi, aka karamupope karamubwira ngo ndagukunda, kandi ntabwo kazi yuko yifitiye chéri wiwe. Barakwereka disi chéri we, barakwereka n'uyu nguyu baje guhura. Yo urebe neza witonze. Barakwereka disi ubwo bari bari hano barimo baragenda baganira, barimo baragenda nyine bagarutse hano kuri cya kibuga. Reka kakakubwa disi kashatse kuza gufatana n'umuhungu ari wenyine, arakabwira ngo reka reka, kereka utamfotoranye na chéri wanjye wabyihorera. Barakwereka disi kariya gakobwa disi kamukunze, ariko uko kamukunda kose yikundira chéri we, aramubwira ati: "Utamfotoranye na chéri wanjye, ibindi byose wabyihorera." Iki ni igice cya kabiri dutangiye, nimba utarabirebye icya mbere wagenda ukakireba, nacyo kiri kuri ricano. Ndabakunda cyane, ireba uyisoze kugira ngo ubashe gusobanukirwa. Barakwereka disi wa musore yaragiye gutera hano umupira, k'agakobwa disi katangiye kumufotora. Urebe neza witonze. Mu kumufotora disi hari uwari ukubise umupira chéri wiwe, yahise atabarira hafi aho ngaho. Mama we, urebe neza witonze. Uno mungu disi akunda urukundo rudasanzwe chéri wiwe, aba yumva yuko nyine nta muntu wamubangamira. Yo urebe neza witonze, disi umwana mungu disi aramukunda cyane mu buryo budasanzwe. Mbega none uriya muhungu yaje gutsinda, chéri we nta kindi yakoze, yahise amuzanira n'agakarito k'amazi. Twabonye igice cya mbere yuko yanze kuyamuha kubera yuko nyine ataramwizera neza, ubona yuko nyine atsinze nyine nk'ibyishaba. Ariko barakwereka disi none yahise amuzanira amazi yo kunywa, avuga ati: "None ubwa mbere nari naranze kuyagura n'agacupa kamwe, noneho nkuzaniye ikarito." Yo disi yanamufashije no kuyapfundura, avuga ati: "Reka ngufashe kuyapfundura neza bitakugira." Barakwereka disi hari akandi kari kaje gufata aho ngaho, avuga ati: "We tuzasubira inyuma aho ngaho." Reka disi noneho no kuyamuha yanamuhaye aciye bugufi, anamupfukamiye, avuga ati: "Urukundo ngukunda ntabwo natuma hari n'undi muntu wakuntwara w'umukobwa." Yo urebe neza witonze, disi urukundo rwabo mbabwira ni uku rwatangiye kuryoha, ni uku batangiye kwinjiranamo. Disi uno muhungu ni uko yatangiye kwakira keya. Twabonye yuko disi uriya mwana w'umukobwa twatangiye tubona yuko yatangiye kusa nyine yihoma kuri uno musore, ukumwihomaho none dore bigiye kubyara inyungu. Yo disi ni umwana musore, disi yatangiye kubona umukobwa umwitaho, atangiye kubona nyine umuntu uzajya umumenyera buri kimwe cyose, aho atangiye no gutsinda akajya amuzanira amazi. N'umukobwa disi hano yarakunze cyane. Yo disi ukuntu yamukunze birasa nkaho nyine atakifuza ko ari ikintu cyamutandukanya. Barakwereka disi abo bakobwa bose bahise baza ari benshi, bose baje kumuha amazi. Barakwereka disi ninde arayemera? Chéri we disi yabonye yuko hari abandi bakobwa baje kumuha amazi, aravuga ati: "None ibyo ndabigenza nte? Ko ndeba hari abandi ashaka kumuntwara, biragenda bite?" Yo disi we yasigaye anahagaze, yanze no guca bugufi, abonye ko byanze. Aba muhungu ahita avuga ati: "Ko byagenda kose, nka abakobwa mwe nabonye mushaka kuntwara chéri wanjye, mushaka ko nca inyuma chéri wanjye." Kumbe yahise agenda ahita amujya inyuma, aramubwira ngo: "Rega nakubera icyicaro, ngo nakubera inkingi ya mwamba, nakubera buri kimwe cyose, aho uri nzaba mpari igihe cyose." Disi na mukobwa bahise barya n'ifoto. Ya urebe neza witonze, wumutse neza ko wakora share iyi filime, ukayisharinga inshuti yawe, ndetse ukanayiha na like ino video, ndetse igitekerezo cyose ufite ukacyandika muri comment. Basi nurebe ino video nugenda utanditse comment. Ndabakunda cyane. Barakwereka disi n'umwana w'umusore nuko yatangiye kujya mu rukundo n'uwo mukobwa, n'umwana w'umukobwa disi none atangiye kubona nyine umusore. Barakwereka disi hano hari igisore cyaje hano gishaka gusa nkaho nyine gishaka kumubwira ibigambo nyine biterekeye, gishaka gusebya uriya muhungu chéri wiwe. Barakwereka disi uno muhungu ni no gukina yarabiretse, avuga ati: "Wa gihungu we, ntidakubwiye kuza iruhande rwa chéri wanjye?" Ahita atangira kukibaza ibigambo, akibaza ati: "Wagikurikiwe kuki uri gushaka kuza kuntwara chéri wanjye? Bite byawe?" Ati: "Subira inyuma cyangwa ngo nguhane." Ya disi aragiye yakibwiye nabi, aramubwira ati: "Ntimukazajye muza gushaka gusenyera umuntu, ntimukazajye mushaka nyine gusa nkaho nyine mubata mushaka kudutanya, kandi urukundo rwacu rurakomeye cyane, nuko namwe nyine namwe nyine mubibona." Barakwereka disi nuko batangiye gusohokana n'umwana w'umukobwa disi. Rero nuko yatangiye kwisanzura kuri uno musore. Uriya musore namubwiye ngo kereka aho udashaka kujya hose, nzagusohokana nkujyaneyo. Yo disi, nuko urukundo rwabo noneho rukomeje kuryoha, nuko rukomeje kuzamuka rukagera mu yindi ntera. Yo disi, uriya musore aramubwira wa mukobwa we ati: "Wa mukobwa we, wanyirutseho, ndakeka yuko ibyo washatsaga byose warabibonye, sinakunanije cyane. Ariko ubwo rero aho uzajya ushaka hose nzajya nkujyana, ariko nawe uzajya unkurikira nyine, uze kuwupfana nyine igihe nagiye gukina yawe, urebe neza witonze." Nuko urukundo rwabo nyine bakomeje kururyoshya. Ndakwereka disi, mwutse neza ko wakora subscribe, iyi channel nshyashya tukayizamunganya ba filime nk'izi za buri munsi. Ndabakunda cyane. Barakwereka disi umwana w'umukobwa disi yabonye chéri we, aravuga ati: "Se ese nahagarara?" Aho ngaho, ariko ubundi ngo wa mukobwa, kuki ubundi ngo uba ugenda nyine ushashagirana ku buryo buri musore wese yaba yifuza kuba yakuvugisha? Ya ese amutera peace, aramubwira ati: "Ibyo ngibyo irimo byihorere, nushaka ujye ureka nyine gushaka nyine kuzajya wizera ibigambo by'abandi bahungu hano twigana muri kino kigo." Ya desi, uno musore disi, kano gakobwa nuko kamukunze, birasa nkaho nyine kagenda gasa nkaho karangaye. Ntibyatinze ese amuzana hano. Nakubwiye ngo ahantu hose uno mukobwa ashaka, uriya musore aba amwemera, amubwira ngo ahantu hose ujya ushaka, wumva ushaka nyine kujyayo, uzajya umbwira, nzajya ngusohokana nkujyaneyo. Ya desi, ni uku batangiye kwifatanya bombi, ni uku batangiye kujya mu rukundo bombi, ni uku batangiye kurya umunyenga w'urukundo. Yo disi, urebe neza witonze, umwana w'umusore disi, abandi bakobwa batangiye gusa nkaho nyine bamugwanya, bashaka nyine kumutwara, ariko aravuga ati: "N'umwana w'umukobwa ntabwo namuca inyuma." Kandi twabonye yuko n'umwana w'umukobwa we abigenda avugisha abasore basa nkaho nyine atarabona uwo ashaka, kandi uriya mukobwa, uriya musore we yumva ataca inyuma ya chéri we. Barakwereka disi uwo mwana w'umukobwa hano yari ahari yananiwe nyine, ahetse ibizi bya bihungu twabonye bishaka kuza nyine, bishaka nyine kusa nkaho nyine bitamugira nyine, bishaka kumutwarira amazi yiwe. Chéri we disi barakwereka ese babona, aravuga ati: "Ko byagenda kose, amazi ya chéri wanjye ntabwo mwayatwara, ntabwo mwamumukira chéri wanjye mbareba, ko byagenda kose." Ni umwana w'umusore disi bati yese anafata kano gasore, kubera ati: "Kano gasore se niko gashaka kukugirira nabi?" Ahita akicaza, akabwira ngo, ahita abwira chéri we ati: "Uri nzakubera buri kimwe cyose, nzakubera imbaraga zidasanzwe, nzakubera aho ariho hose uzaba uri, igihe cyose uzaba uri mu bibazo nzajya mbigufashamo, sinzagusiga mu mwijima, nzagenda nawe ahantu hose." Kano gasigaye kikomanga disi yashatse kumuca inyuma, ashaka kumutwara chéri we. Twabonye ko uriya mukobwa disi abandi bahungu bose baba bashaka kumutwara chéri we, ariko chéri we akabyanga. Undorere na hano yahaje, ari kwirukanka kuri uriya musore. Ese uno musore yaba yakunze cyangwa ntabwo? Cyangwa wenda ubona ko bari guhurira mu cyumba? Urebe neza witonze, yaraje hano disi ashaka kumufata nyine, n'umukobwa disi yamukunze, ashaka kumuha bisou. Urebe neza witonze, aha niho yaba yaryoha. Ya disi, n'umwana w'umukobwa disi yakunze uno musore, niko turimo turabibona, kandi yemeye urukundo wa mu chéri we. Biragenda bite? Birahirira hehe? Ese chéri we n'ababona biragenda bite? Mama, urebe neza witonze, yese yagiye kumusoma, arangije ahita amuzirika. Hano barakwereka disi mu kumuzirika, urimo wese yikuramo umupira, avuga ati: "Unziritse mu maso, ariko ntabwo nziritse umubiri wanjye wose." N'ikimenyimenyi ati namwambika uriya mupira, atamwibohobeza, avuga ati: "Wari wanze kunsoma, wanze kwegera mu maso hanjye, none mpise nko kwiyegereza, noneho ku nabi cyangwa ku neza byose urabyemera." Ya disi, n'umwana w'umukobwa birasa nkaho abashaka nyine kujya mu basore bose. Barakwereka hano disi yaje hano iruhande rwa chéri, batangiye kugendana. Mbega birasa nkaho iyo batari kumwe na chéri waba ugiye kwirukanka mu bandi basore n'umwana w'umukobwa. Ese n'umwana w'umukobwa bazashobokana cyangwa ntabwo bazashobokana? Ese mama, bizagenda bite? Uno musore disi azi ko afite umu chéri muzima, azi ko nyine afite umukunzi muzima, kandi rwose twabibonye disi n'umwana w'umukobwa akunda kuba usa nka nyine amuca inyuma. Biragenda bite? Birahirira hehe? Urebe neza witonze, n'umwana w'umukobwa disi yaramuregera, amubwira ngo uno muhungu aramubwira ati ngo ibyo wigira byose, ngo ntabwo nakugirira nabi, ariko nawe ntukazajya ushaka ko nyine kunseteresa. Disi nini wese anamusoma, aramwigira, aramubwira ati ngo njye nzahora hafi ku bwawe. Yaba barakwereka disi kuko nubwo rwagomeje kuryoha, ese amubwira ngo igihe cyose waba uri mu marira, waba uri mu mvura, waba uri hehe hose, nzahora hafi ku bwawe. Uzashaka kudutandukanya njye nawe nzamurwanya, nzakora buri kimwe cyose, ariko wowe utekanye ugize amahoro. amahoro ya. Urebe neza witonze, ayo ni amagambo y'umusore, niko yatangiye kumubwira uno mwana w'umukobwa disi. Yo, urebe neza witonze, barakwereka disi noneho wa mwana w'umukobwa yaje hano ashaka kubita urushyi chéri wiwe, ahita amufata akaboko, amufashe akaboko, amwereka amagambo ariho, ni akamesaje amuhaye. Ese amubwira ngo: "Chéri wanjye, wowe ni uburyo ashaka kunca inyuma." Ati yamwambika ku itama, aramubwira ngo iyo ni tatouage yanjye, cyangwa se niyo logo, ku buryo igihe cyose uzajya waba uri kumwe n'abandi bakobwa bazajya babona yuko uri chéri wanjye. Ni umwana w'umukobwa disi amushyizeho ikimenyetso, ati: "Mwa bakobwa mwe, muhite munagenda." Ese avuga ngo: "Muhite munagenda mwe, muve kuri chéri wanjye." Ya disi, igice cya kabiri tukugisoje. Nimba wakunze ino filime, andika muri comment ngo dore igice cya gatatu. Ndabakunda cyane, nimwayikunze wandike muri comment igice cya gatatu, andikamo "I love you so much". Ndabakunda cyane, ciao ciao.